Hello mumeze mute ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye ahanga rero mfite wotameloni nkagira indimi imwe orange imwe utungutu ni mint utungutu ni utwatsi twa mint noneho ahanga mfite ibirahuri bibiri ngiye gutangira nkatiye ndimu imwe ndakata utuntu dutoya ibyo ntaberetse ahangaha ndi bwongeremo nyuma nabyo ndi bubibereke ngiye rero kubakorera iki ngiye kubakorera ji ikinyobwa kiryoha cyane niba uri umuntu uri kuri regime wagikoresha cyagufasha niba utari no kuri regime nta kibazo wakinywa ni ikinyobwa gisanzwe ji rero ngiye kubakorera yitwa mojito cyangwa se usomye mu kinyarwanda ni mojito ariko basoma nyine mojito cyangwa se mocktail nkuko mubizi ziratandukanye hari cocktail na mocktail aho bitandukaniye rero ku muntu utabizi ni ukuvuga ngo cocktail ni birimo alcohol iyi rero ngiye gukora kubera itari ntari bushyiremo alcohol ni mocktail tubane rero muri video yose mbereka kantu kukandi pakanyirangije ikirahuri maje gushyiramo indimu na kase dutoya utungu tunuti watermelon na kase natwo iyi ji rero ntabwo ndi bukoreshe blender cyangwa se nkoreshe icyuma gisya wapi ndabikora mu buryo bworoshye ku buryo buri wese nyine yabikora bimworoheye ibyo ndi gukoresha byose rero namanjije nabyoza isuku ni ngombwa nabanjije nabyoza birasa neza utu twatsi nkizemo hejuru nitwo nababwiye mint noneho ahanga mfite akantu ngiye gukoresha ntusya na agati gasanzwe ntabwo ari uko nguko nakaguze ahubwo nafashe naguze akamamiyo gasanzwe ubundi ndagakata kubera ari agati gusa nyine ko hejuru nashakaga kajya kamfasha gusya nkuko nguko ndi gutegura mojito navanze rero indimu watermelon ngiye kongeramo izindi noneho nshyiramo na mint nibyo ngiye kumanza nsye ibindi ndongeramo nyuma ndabibereka ngiye kubereka ukuntu wategura mojito ebyiri ni ubwoko bwinshi cyane ntiwazivamo ariko uyu munsi napanze ko ngiye kubereka ukuntu wategura ubwoko bubiri bwa mocktail urabona ahangaha nyine ndi kuduse navuga kutunomba kunomba n'agati watermelon nyine iroroshye ariko ubishaka wakoresha blender ukabisya ukaba wasya watermelon ariko utabishaka iroroshye ubu ngubu nibwo buryo nyine nkoresheje nibwo ngiye nkunda kuba nyine bitariji cyane byabaye amazi byiseye cyane utu twatsi rero nkizemo twitwa mint turaboneka ahantu hose mu masoko hose watubonamo kandi ntabwo duhenda kandi ni twiza ku buzima bw'umuntu nabantu rero mushaka kugabanya ibiro ushaka wajya unadushyira mu mazi ukatunywa wayateretse nk'amasaha abiri ukanywa ayo mazi tutwatsi turafasha cyane ntabwo duhenze kuko ushobora no kubona n'agafungo gatoya ka 300 500 n'aka 300 baragatanga urumva ko ntabwo duhenze kandi turoroshye kutubona mu masoko hafi ya hose ndumva watubona urakomeza rero ukadusya kugeza ubwo aho ubona ko nta watermelon nimwe ikiri kugaragaramo ko yose yabaye amazi urumva twatwatsi bwo n'indimu ntago byasereka niba mvuze ikinyarwanda neza ntago byasereka keretse wakoresheje blender ariko watermelon iyo ugomba kumakinga sure ko yose nta nakamwe uri kubonamo izi ngizi ni ice nizo ngiye gushyiramo zitari nyinshi cyane gusa hari abantu badakunda ice ubaye utazikunda
wazihorera ugashyiramo amazi gusa. None ahangaha mfite akarahuri gato y'akamazi ngiye gushyiramo amazi, ntabwo ari menshi, nayo nshyizemo ariko nuzuze ikirahuri. Akangaka rero ndi gukorogesha cyangwa se ndi kuvangisha n'agaheha. Ubwo ndangije kuyivanga rero ngiye gufata iyi ndimu hateho agace gatoya ko hejuru, ubundi mbereke icyo ngiye kugakoresha. Ikindi rero kuri izi ji, ubwoko bubiri ngiye kubereka butandukanye, nta sukari ndi bukoreshe, nta sukari habe na nkeya ndi bushyiremo. Noneho mfashe utundi tudimu kaka ni haciyemo kabiri ndongera ntushyiramo imbere ndongera ndavanga. Aka kaji rero nkakunda cyane kwa kundi haba hashyushye, hari ubushyuhe, nka kwa kundi nko mu masaha ya saa munani ukagakora ukakanywa, umva bumva nyine ka kari kugaruye muri modukuntu. Aha rero mfite igice agace gato ya kawotameloni, murabona ukuntu nkakase, niko ngiye gukoresha ndekora ku kirahuri cya moyito. Kugira rero kajye ku kirahuri neza ndongera nkakate ahangaha hasi ariko ntagejeje hejuru, noneho ubundi ukagashyira ku kirahuri utana kadekoye nyine. N'ubusanzwe wanywa ariko hari ukuntu y'akantu kadekoye kongera peti. Akangaka rero ni aka minti nako ndekoyeho. Ji ya mbere rero mocktail yacu ikaba iya mbere ndayirangije, reka nze noneho mbereke iya kabiri itari ya watermelon ngiye kuberekana y'ukuntu ndayitegura. Abona ukuntu ugasa neza byonyine kukareba akarahuri gateretse uko nguko, wahita ukagirira peti pe, wahita ukagirira peti. Urabona ukuntu, nibyo navuze, ushaka watermelon wayisya cyangwa se nyine ntuyisye, ariko uko nguko biba bimeze, biba bisa neza. Akantuze agaheha ni kanini mu imbere jibasha gutambuka, noneho iyo uri kunywa usa nk'ushyize ku ruhande ku kirahuri nyine ku ruhande, kugira ngo nunywa hazamuke ji yonyine, ibingibi bindi bigiye birimo by'utubuto bize gusigara hasi. Urabona ukuntu ugasa neza, nawe uzagategure uzagakunda. Tugeze rero kuri mocktail ya kabiri. Ufite rero n'umushyitsi ukamutegurira aka mocktail nk'aka ngaka, mu by'ukuri yataha yishimye. Imbuto rero izo arizo zose zibaho bitewe n'imbuto runaka ukunda. Hari umuntu udakunda wotameloni, hari ukunda umwembe, abantu nyine dukunda bitandukanye. Utegura mocktail cyangwa umuntu yagusuye ukamubaza ukunda izihe mbuto, akaba arizo waheraho umutegurira iyi mojito. Naho n'iki kirahuri cya kabiri ngiye kubereka mojito ya kabiri ngiye gutegura, nabwo nk'uko natangiye ya mbere, utudimu ukata dutoya ngiye kudushyira mu kirahuri. Noneho ngiye gushyiramo na minti. Noneho izi ndimu nakase dutoya na minti natwo ngiye kutunomba. Uratunomba cyane ku buryo ubona ko bisa nk'ibinoze, ubona ko nyine byivanze, umutobe w'indimu watangiye kuzamo, ubona ko n'utuminti tutakiri utubabi twuzuye twagiye ducikagurika. Aha ngaha urabona ko twa tuminti twacikaguritse n'umutobe w'indimu waje, ngiye kuba mbirekeye uku nguku. Aha ngaha rero mfite ya orange imwe ngiye kuyikatamo kabiri, noneho nkateho n'akandi ndi buze gukoresha decoration yo ku kirahuri. Ariko iyi mocktail ya orange ngiye gukora yo ntabwo ndakoresha orange yonyine, ndi bwongeremo n'umwembe.
ndi bwongere maji y'umwembe ariko ubishaka wakoresha orange yonyine akangaka rero ndi gukamura umutobe wa orange kuko navuze ko nyine ntabwo ndi busye ubwo ngubwo ushaka gukoresha orange zonyine wakoresha mu kirahuri ubwo wakoresha orange ebyiri mu gihe ngewe ngiye gukoresha imwe kubera ndi bushyiremo n'umwembe uragakamura nyine ku buryo kano kantu umutobe wose muri orange kawumaramo uri umuntu rero ukunda amaji arimo isukari nyinshi cyane nta kibazo isukari wayongeramo ariko nuko nguko nazikoze biri natural nta sukari irimo nabwo ziraryoshye cyane pe zifite icyanga si ngombwa rero isukari kiretse uri umuntu ukunda ibintu by'amasukari cyane ubwo nyine umuntu utari kuri regime akunda iby'amasukari niwe wakongeramo isukari ariko uramutse uri kuri regime isukari urabizi ko atari nziza wayihorera umutobe rero wa orange urabonetse ngusutse muri bya bindi nanombye indimu na mint ubundi nongere nyine mbivange neza kugira ngo byivange nyine bibe umutobe umwe izi ngizi ni ice zasigaye kuri moyito ya mbere nazo ngiye kuzishyira muri iki kirahuri ndazishyiramo zose ntabwo ari nyinshi none ngiye kuvangisha agaheha rero ngiye gukata akandi gace k'indimu nako nkashyiremo katanombye nyine ko nkashyiramo uko gakase nababwiye yuko iyi ngiyi orange MOCKTAIL yo ndi bushyiremo umwembe ushobora gushyiramo ji y'umwembe isanzwe niyo ngiye gushyiramo ikoze ariko uri nko kuri regime nyine byaba byiza ukoresheje umwembe uri natural ukamanza wawo cyawo noneho umutobe wawo ukawusukamo asigaye rero ngiye kuhuzurisha amazi iyo urangije n'ubundi nyine uyituvanga ndi gukoresha kano gaheha uyituvanga kugira ngo ji nyine bimwe umutobe wivange ntihagire ibiba biri hasi hejuru hari amazi uravanga neza kugira ngo umutobe wawe wivange neza iyi ngiyi rero nayo ndayirangije ubigisigaye ni decoration ya nyuma kubera ari orange MOCKTAIL hari kaka orange akangaka nakaseho nkasigaza niko ngiye gukata urabona ukuntu nkakase kugira akabashe kujya ku kirahuri dekorasiyo rero yo biterwa n'icyo nyine wakozemo ni ukuvuga ngo ari nk'ikinyomoro ari nka MOCKTAIL y'ikinyomoro wadekoraho akanyomoro urabona ukuntu rero isa neza noneho ngiye gushyiraho na ka mint ka dekorasiyo urabona ko iriho dekorasiyo n'itariho dekorasiyo biratandukanye cyane iriho dekorasiyo bigaragara neza ji zacu rero ebyiri zirabonetse urabona ukuntu zisa zirasa neza no kuzireba ubwabyo biteye apeti niba rero urebye iyi videwo ukumva urazikunze nawe uzazigerageze mu rugo uzikora uzazikunda urabona ko nakoresheje ibintu bisanzwe byoroshye bihendutse nyine buri wese yabasha kubibona mwakoze rero kubana nanjye muri iyi videwo uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza tuzahurire mu yindi videwo itaha bye bye.